Yes, tubahe ikaze mukuru yacu y'imikino. Twizere ko mumeze neza cyane, twizere ko mukomeje kugenda mugubwa neza mu bice bigiye bitandukanye muherereyemo, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba, umujyi wa Kigali no hanze y'u Rwanda hose hose, nizere ko mumeze neza cyane. By'umwihariko abafana b'ikipe ya APR, rwose mwamaze kuba mwakanda subscribe, nawe utarayikanda iki nicyo gihe ngo uyikande kugira ngo ibintu birusheho kugenda bimera neza cyane, tugende twizamukira mu cyo bita za ndani, mu bita epi bayita nyamukandagira. Rwose tuyiganire tanu kwa tanu. Rwose ndasaba abafana b'ikipe ya APR, ariko mbere na mbere ko dutangira ikiganiro, ndagira ngo umufana wa APR wese uri urebe iki kiganiro, kanda like. Rwose like zanyu muri iyi minsi ntago ziri kuza ari nyinshi. Rwose abafana b'ikipe ya APR mwihugiyeho, mwerekane ko muhari. Rwose abafana ba nyamukandagira, mwerekane ko muri tayari cyane kugenda mwigaragaza mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, mukanda like, mukanda subscribe, munaduha n'ibitekerezo kugira ngo ibintu birusheho kugenda bimera neza cyane. Ku mugoroba washize, ikipe yo mu Misiri muzi mwese bita Pyramide, rwose ikipe imaze kugira abafana benshi hano mu Rwanda, rwose icyo amaze kubona cyo nuko abafana benshi bayo baba mu Rwanda, niyo kipe ifanwa cyane hano mu Rwanda. Rwose ifite abafana benshi kuruta abifite hariya mu Misiri. Rwose ubona ko hano mu Rwanda muri iyi minsi afite abafana benshi benshi, rwose ubona ko baruta abifite mu Misiri. Ni ekipe imaze kuba yagera hano mu Rwanda inshuro zirenze ebyiri. Rwose inshuro igiye kuhagera ni iya gatatu. Izo nshuro zose yazaga gukina n'ikipe imwe bita APR nyamukandagira mu kibuga cya Simitutu. Nubwo izo nshuro zose Pyramide yaje mu Rwanda, rwose muribuka ko nta nshuro n'imwe yigeze itsinda APR. Ikinini yakoraga ni ukunganya. Rwose ubona ko ikipe ya APR hano mu Rwanda igerageza kugenda yihagararaho. Ubwo tariki ya 1 z'ukwezi kwa 10 ku isaha saa 8, ayayayaya, abantu bo muri APR bimeze bite? Bafashe ibihanyaswa bya Pyramide bitereka ku isaha saa 8 rwose z'amanywa ku gicamunsi. Rwose aka kantu ni sawa cyane, aka kantu nagakunze cyane ko gufata match ya Pyramide bakayishyira ku isaha saa 8. Rwose ni ibintu byiza cyane bizanatuma n'iyi Pyramide ibanza guhura n'icyo bita izuba ryo kuri tapi. Banze kuyishyira kuri Stade Amahoro. Stade Amahoro irahari, imeze neza cyane, nta gikorwa na kimwe kizaba kiri kuyikorerwamo, ariko baravuze bati ubwo Kigali Pele Stadium yemewe, reka tuyijyane ku isaha saa 8. Banasenga bavuga bati izuba rizadufashe, Imana izadufashe izuba ryake ryinshi cyane. Baravuga bati rwose ku itariki ya 1 z'ukwezi kwa 10, ubwo ikipe ya APR imanuka mu kibuga na Pyramide kuri match ya mbere cyangwa se round ya mbere ya CAF Champions League, rwose ikipe ya APR yahereye kuri Pyramide. Ubundi bakundaga guhura kuri round ya kabiri, ariko ubona ko ubu ngubu bahuye kuri round ya mbere, bayita APR nyamukandagira. Ikindi kintu nabonye, abayo no muri APR uyu munsi bakoze icyo bita imyitozo iremereye. Ubwo ndavuga abakinnyi bitegura uyu mukino. Abataramu barimo ba Memer Dao barahari, bameze neza cyane. Barafinda yatanze ubutumwa nyuma y'uko bita Memer Dao yakije umuriro kuri Pyramide. Rwose nyuma y'uko Pyramide yari imaze kuba yatwara igikombe mpuzamigabane, rwose bita Memer Dao yaje kurasa mu cyico iyo bita cyangwa se kurasa mu kirenge iyo bita Pyramide. Rwose ayicokoza gake gake, ayiha ubutumwa, ayibwira ati rwose turi APR, muri Pyramide turi APR, turi intare, mwe muri iki, kandi nta bwoba dufite. Uwo bita Memer Dao ko ari ibindi bindi. Abataramu bo ba Mugisha Gilbert Barafinda none abonye bagenda bigaragaza, bavuga bati rwose iyo bita Pyramide cyangwa se Pyramide tugomba kugenda tuyereka ko wirukankanwa n'impyisi igihe kirekire, cyangwa se wirukankanwa n'intare igihe kirekire, ukagera ugashiruka ubwoba, rwose ugahangana nayo. Barakubwira bati n'imikino twakinnye wabonaga ko twakinaga dufite ubwoba, ukabona ko nta bakinnyi bafite experience dufite, ukabona ko abakinnyi bacu bose ubona ko basa nkaho bari ku rwego rumwe. Ariko barakubwira bati kuri iyi nshuro iyo bita Pyramide tugiye kuyiha icyo bita ibyayo, tugiye kwereka ko ari ekipe igomba kuba yagenda ikitekerezaho mu buryo bumwe cyangwa se ubundi kugira ngo ibintu birusheho kugenda bimera neza cyane. Kuko iyo bita APR, rwose barakubwira bati iyo bita Pyramide tugiye kuyifata ku isaha saa 8, mu minota 30 ya mbere turasabwa kuba twaramaze kugenda dusa nkaho umukino wacu tuwuyobora cyangwa se tuwushyira mu biganza byacu. Ubwo bibaye byiza ikipe ya APR yaba yafunguye amazamu. Barakubwira bati Ibitego 3 turabishaka hano i Nyarugenge. Iyo bita Piramide turayiterekamo 3 hano i Nyarugenge, dusigare duhangana no kuvuga tuti i Cairo mu Misiri tugomba kureba uburyo twagenda tumanaginga umukino wo kwishyura. Ariko se nkibaza ngo ese birashoboka? Ese bimeze bite? Abakinnyi APR yaguze hari akandi gasukari bongeyemo, hari akandi kagufu, cyangwa se hari izindi mbaraga ikipe ya APR yungutse wenda kuri abatara mu mitama Memel Dao, William Tugwi, Sheikh Jibril Ouattara, abo n'abakinnyi bose bagiye gukinira na Piramide bwa mbere kuva bageze muri APR rwose, ko bahageze iyi saison. Undi uretse Ouattara hageze saison ishize, umukinnyi wari uhari n'uwo bita Mamadou Sy, ariko abatarimo ba Memel Dao, William Tugwi, Ronald Sekiganda, Bugingo Hakim, Iraguha Haji, ba Adolphe, bose abo bose ni abakinnyi batigeze bakina n'iyi Piramide, bagiye guhura nayo bwa mbere. Baravuga bati rwose icyo bita kwigaragaza, tugomba kugenda twigaragaza tukareba uburyo ibintu bimeze. Ubwo ni ukubanga amaso tukareba uburyo bimeze. Wowe bita Fiston Karara Mayere rwose nijoro yarayerekanye ko ari umukinnyi uremere kandi ufite byinshi byo gukora. Ubwo abadefanse b'ikipe ya APR mugerageze mukoreshe iyo bita system iremereye, mufate uyu mutaramu bita Fiston Karara Mayere mu minota 30 ya mbere yasohotse mu kibuga, kuko uyu ni umwe mu bakinnyi bagomba kuzonga ikipe ya APR. Ubundi akantu, ubundi buryo ekipe zikoramo icyo bita kumanaginga umukino wazo, urabanza ukareba se rutahizamu wabo ngenerwaho ninde. Ni uyu mutaramu bita Fiston Karara Mayere. Mu minota ya nyuma ikipe ya APR ifite abadefanseri benshi, ifite Unison, ifite n'uwo bita Yunus, ukabaha icyo bita konsinye yo kuvuga ngo uyu mutaramu Fiston Karara Mayere, kuko kuri match yo kwishyura yakwica abameze n'aba bari isasa bagenda ushakisha ibyo umukora. Mwabonye ibyo bita niyo mugabo Claude yakoze bita Victor Osimhen, uvunira mu ivi rwose ni ukumuvuna. Ubwo ni kubigisha amayeri, kuko niyo mayeri ashoboka. Kuvuga ngo murakina umupira mushyira hasi mukine, biragoye ko iyo bita Piramide banayinjiza igitego na kimwe, yagutera rwose, bisaba n'andi mayeri menshi. Uyu mutara mukagerageza uburyo match yo kwishyura atagomba kuyikina rwose. Ibyo byaba bisa nkaho inzira za APR mu gihe basoje ibya hano mu Rwanda byitwemo neza, yabisa nkaho iharuye inzira zayo. Ubwo aho kugira ngo ujye kudefanda abadefanseri babiri, abataka babiri, wadefanda umwataka umwe, undi wamushyize hanze, wenda n'umukinnyi wawe umwe yabonye ikarita, nk'uwo bita Yunus yiyangaje akamuvuna, niyo Yunus bamuha ikarita y'umutuku akavamo mu minota 80. Hari igihe byagenda bifasha ikipe ya APR kugenda yigaragaza mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, ukareba ko ibintu byarushaho kugenda bimera neza cyane mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, tukareba ko ikipe ya APR yagenda yigaragaza, ikagenda ireba ko iyi Piramide yagenda ifata ikayiha icyo bita.